Kenisi ugize ngo birambabaje ko ntatomboye aperi cyangwa Rayon Sport. Sonzugura karakubitisha. Kenisi ibyo wabisubiramo. Abanyamakuru mwe mwese, uyu munsi ikipe yose twatombora twayiha akazi iyo ari yo yose. Hari ikipe wigeze ubona yatsinda Rayon Sport? Ndababaye ko ntayitomba ariko irabeshya tuzahura muri 1/8. None Kenisi AS Kigali kuvanyemo uremera ko nta kipe nimwe watsinda mu ciciro cya mbere? Nta nimwe rwose, nta nimwe ntayo. Umva nkubwire, twebwe objectif yacu no kugera ku gikombe. Je navuze yuko niba uyu munsi Kiyovu ari Adamu Sonzugura karakubitisha. Izatwara igikombe ari uko Adamu yagarutse ku isi. None Migi waba witeguye umweyo ugiye guca mu ikipe yawe? Mbere abakinnyi bose turawiteguye. Fura kibondo cyanjye, tururakuze nawe ugomba gushaka igisupusupu. Ibisupusupu ni ibiki bro? Niba isukari majyane mwana wanjye. Kare nje ni wanjye ntibyakandagira. Kuba tazi wenda byakunuka ndi umunyarwanda. Amazina yanjye bwite nitwa Habiyaremye Vincent. Nkaba nkomoka mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Iburengerazuba mu gihugu cy'u Rwanda birumvikana. Nkaba ndi umunyarwanda, nkaba ndi umufana wa Rayon Sport, ariko nkagira n'indi mpano ni y'ubusizi. Ndi umusizi, nkaba umunyarwenya, cyane ko buriya nabyirutse ndi umusizi nkora imivugo, nshobora gukora n'udukinamico tugakinwa mu bana cyangwa se mu bandi bantu, mu banyeshuri gutyo. Ibi byose nashobora kubikora ndi umwana. Nkura muri ubwo buryo kugeza ubwo naje kujya kuba i Kigali. Ngeze i Kigali nabwo ndabikomeza, nkajya nandika imivugo kandi nkayikora mu by'ukuri nta n'uwayinsabye, nta n'uwambwiye ngo kora iki. Kugeza ubwo naje guhura n'umugabo witwa Munyanshoza Dieudonné Mibirizi. Tuza kuganira, arambwira ati ko mbona ufite impano, ese iyo mpano yawe ntabwo wayiteza imbere? Ni nyuma gato ya jenoside, kuko Mibirizi mu by'ukuri hari isomo, hari ukuntu yakunda kubwira nk'abantu b'urubyiruko, akababwira ati dore u Rwanda ruvuye mu ntambara. Abenshi mu bari bafite izo mpano ntibakiriho, benshi bitabye Imana, ariko birakwiye ko hongera kuzamuka izindi mpano. Ariyo mpamvu mu by'ukuri yashoboraga kwegera umunyempano wese akamubaza niba iyo mpano ayishoboye. Ndibuka Mibirizi twigeze duhurira munsi ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, agiye kurepeta ari kumwe n'umucuranzi. Arambwira ati ese ntabwo uzi kuririmba ngo uzi tujyane ujye kwiga kuririmba indirimbo z'impara, hanyuma nawe uzaba umuririmbyi ukomeye? Naramubwiye rwose, ahubwo naramuhunze ndamubwira nti ibyo bintu ntabwo nabishobora rwose Munyanshoza, oya ntabwo nabishobora, ngewe nzakora ibindi ariko byose nabishobora. Ariko aza kumbwira ati wowe ihate ibisigo, wihate gusiga, wihate ibintu bijyanye n'ibyo ngibyo. Nibwo rero naje kubikomeza, nkajya mvuga amazina y'inka, nkaba MC mu bukwe, kugeza ubwo naje no kuba nshobora kuba nasabira umuntu cyangwa se umuntu nkamusabwa. Abantu barabikunda ndetse ahubwo nkajya mbibyaza n'amafaranga, kuko urumva icyo gihe twari dutangiye kwinjira muri ubwo buryo nyine bwo kubyaza impano amafaranga. Nibwo rero nyuma naje guhura na Mimira Rose Sebigeri Paul. Arambwira ati ko nabonye ufite impano, ntabwo waririmba, ko ngiye kongera kuzamura impara mfatanyije na Munyanshoza. Mpita ntekereza ukuntu Munyanshoza yambwiye ngo tuzahure ngende ndanga
Mimira Rose nawe ndamuhakanira, ariko amamotivasiyo arambwira ati burya ntuzajya wumva ko ibintu bidashoboka ahubwo gukora cyane. Icyo gihe narahagurutse nkajya musanga iyo mu Gatsata tukirirwana, ari kunyigisha, biza kugeraho anshyira ku rubyiniro muri orchestre Impara. Hanyuma Impara maramo imyaka 2-3, maramo imyaka 3, hanyuma nza kujya muri Mozambique, nuba ariho ndi gukomeza nyine ubundi buzima busanzwe, ariko nabyo nkabifatanya n'ibyo ngibyo ko ntabwo nabihagaritse, kuko mfite n'ibindi bihangano nakoze kandi mbikora ndi muri Mozambique. Numva mu by'ukuri ubuzima bw'ubusizi ni nka virusi nzima igenda mu muntu, ntabwo bishobora kukuvamo, cyane ko nkanjye numva ngira ifuhe ku Kinyarwanda. Iyo ndebye ukuntu abantu bari kwica Ikinyarwanda, umuntu ntashaka kuvuga Ikinyarwanda, byakunuka rero nakomeje urugendo rw'ubusizi, numva ntazanahagarika kuko numva ari inganzo inganje ingendamo. Ubwo rero nibwo izina ryanjye mu by'ukuri iryo Byakunuka rimenyekanye vuba. Ariko twagiye dukora byinshi, twagiye tuba muri byinshi, cyane ko nanabaye mu itorero Mutabaruka rya Kalisa Rugano, n'ibindi nguwo Byakunuka. Mu by'ukuri Byakunuka ni izina nihaye, nta wundi warinyise, ni izina nashatse gukora rikora ikinyuranyo. Kandi mu by'ukuri urumva buri wese nyine yumva ko izina riteye kwibaza, buri wese agirira n'amatsiko yo kumenya impamvu yaryo, ariko ni izina niyise rikora ikinyuranyo ku yandi mazina yandi. Nta wundi muntu ushobora gusanga yitwa Byakunuka. Icyo nyakora ngamije nta kindi mu by'ukuri, nyakora ngamije kugira ngo abakunzi ba Rayon Sport bitabire match. Buriya nanjye iyo aho ndiyo numvise ngo Rayon Sport ya stade yakubise yuzuye, mba numva nanjye ari ishema kuri jewe, mba numva binshimishije. Ni nabyo buriya nkunda kubwira abantu, kwamamaza burya bigira akamaro, bigira inyungu cyane kuwamamaza, cyane kuwamamarizwa, kuko burya bifite ishingiro. Kuko buriya nka kariya turadupublicite njya nkorera Rayon Sport, ibazira n'agakoreye nka Rwamagana ni urugero, cyangwa wenda nkagakorera nka Kirehe, ukuntu umukunzi wa Kirehe ubwe ashobora gutangira kwiyumvamo ikipe ye, kuko ngewe mfite Ikinyarwanda nkoresha ku buryo n'umukunzi uwo ari we wese atangira kwiyumvamo ikintu cye. Ibyo rero nabyo biba ari ngombwa cyane umupira w'amaguru. Ikindi kandi buriya hari igihe kizagera ntangire kubibyaza umusaruro, kuko iyo ikintu gikundwa burya mbere na mbere ikintu kibanza gikundwe, ubundi ukibyaza umusaruro nyuma. Nyakora nyine mu buryo bungoye, ariko bijyanye na rwa rukundo. Ikindi kandi buriya ntabwo wajya kubwira umuntu ngo ndi kukogeza atanakuzi. Mbere na mbere banza ukore, numara gukora ibyawe abantu nibabishima uzakenerwa n'abandi. Nyuma yaho rero nibwo nagiye kubona mbona umuntu ufite hoteli, naramamagara ambwira ati wankorera agapublicité, mpita numva ko bya bintu byashoboka. Ari nayo mpamvu rero bamwe bakajya, hari n'ukuntu buriya ijwi narihinduraga, bamwe bakambwira bati ese ni wowe Jean Lambert Gatare? Ndambwira ntabwo ari jewe rwose, ntabwo ari nge Jean Lambert Gatare. Jean Lambert Gatare atandukanye nanjye, uriya ni umuntu nubaha cyane, mukuru, waturebeye izuba, kandi mu by'ukuri koko ukora byinshi kandi wanakoze byinshi. Ubwo rero nuko nguko umwanya byo birawumfata rimwe na rimwe, ariko burya icyo umutima ukunze se nyina amata ntaguranwe itabi, yaguranwe itabi. Ibyo byose umuntu arabikora kandi akabikorana urukundo. Umwanya wo
ntabwo nkwicuza kuko mbikorera ikipe yanjye mfana, kandi mu by'ukuri ahanini cyane nzi neza ko bigera kubo mba nabikoreye. Nabigarutseho amashusho ngenda nkora mu by'ukuri mbona afasha Rayon Sport cyane, kuko niba umufana wari wibereye mu byangabo, iyo yumvise akavideo navuga nti runaka ngwino tugucuranure gutyo, nawe ahita yumva avuga ati uyu mukino nanjye ngombe nkurebe. Ni bya bindi natangiye mvuga ko ikintu bita kwamamaza ni ikintu gikomeye cyane, bagombye no guha agaciro ndetse bakanabidevelopa cyane, kuko ni ikintu kizageza amakipe yacu kure cyane. Ku ruhande rwanjye uwo ari we wese wangana namukorera publicité nk'iyo ngiyo, namwamamaza, kuko nta ubundi ibyo byo nta mupaka bigira, nta muntu bigomba kugarukiraho runaka. Ukuntu abafana cyangwa se abafana bamwe na bamwe bakira ari amashusho nkora, ndabibona ko bayakira neza, kubera ko inshuro nyinshi harabujya ko ukabona abanyandikiye ku ruhande, haba kuri Instagram cyangwa se kubera ko Instagram yanjye n'ubundi ni byakunuka, bakambwira bati rwose ati umwukumva arakubwira ati nanjye ndi umufana wari ukomeye, undi ati nkwemerera ko uri umufana wari ukomeye, undi ati nkwemerera ko hari igihe utwibutsa kujya kuri match, undi ati nkwemerera ibyo ukora. Mu by'ukuri mpita numva ko produit nubwo buriya mba ndi kubikora kuri, ariko ni ibihangano mba ndi gukora, biba binyereka ko produit zanjye ziri kugenda zikagera ku bagenerwa bikorwa, bandi bakangurirwa kujya kuri match. Ikigaragara barabikunze cyane, kuko njya mbona rimwe na rimwe kenshi abitwa ba Dekati, abitwa ba Arisudi, abitwa ba Murungisa Ben n'abandi za Kasukumetia, bose amashusho yanjye bakunze kuyashyiraho cyane. Mu by'ukuri nkabona ko ni amashusho cyangwa se nkabona birakunzwe, kuko buri ukuntu nsubiza ikibazo mu buryo bwihuse kandi nkagisubiza mu buryo bwo gutebya, buriya nayo ni iyindi mpano yihariye, ntawe ubyakira nabi. Ari nk'aka video kasirikiriye cyane ndi gusubiza bayingana uza ati nkunda APR, ati ibyo nkora byose ni umwuga ariko nkunda APR. Nanjye ndamubwira nti rwose nanjye byakunuka, ibyo nkora gutwara indege ni umwuga, kurya ni umwuga, ariko ubusanzwe nikundira Rayon. Kariya kantu karakunzwe cyane ku buryo mbese ni ibintu mbikora mu buryo bwo gutebya. Ikindi ari amashusho buriya nyakura mu buryo ngiye bwo guhembera ubukeba, kuko buriya ubukeba mu mupira w'amaguru ni kimwe mu bintu biba bikenewe, ari nacyo burya iyo ubukeba bwatangiye gucuyuka mu mupira w'amaguru n'ibindi byose biba byatangiye gupfa. Ari nk'akantu kamwe Hemedi yigeze avuga ngo abona ngo Kiyovu ari Adamu, ngo Rayon Sport ikaba Eva. Ni ukuvuga ngo abona ko Rayon Sport ari umugore wa Kiyovu. Naye naramubwiye ariko se nakoreka wenda mbimubwire, wenda nzi neza ko nawe arakurikirana, ni umuntu usobanutse. Kiyovu ubundi ni ikipe yashinzwe muri 60 na kangahe, hasi gato ya Rayon Sport. Namubwira nti uruhererekane rw'abakomokaho bahisemo gufana izihe kipe, ko ujya kubona ukabona kuri match yabo hariho abafana nk'abasaza nk'abangahe gusa, abasaza kibaza uruhererekane rw'abakomokaho. Ese mwararebye umusanga urubanza rwabananiye, mwanze kuraga abantu urubanza rwabananiye, muravuga muti reka tuzabyimenyere. Ahubwo mfite ubwoba bw'uko Kiyovu mu myaka iri imbere itazaba igifanwa, kuko nkurikije generation yifana n'abasaza rwose, kuko bamwe bangana nanjye byakunuka, abandi bagize gute, nuko bimeze. APR gukura abakinnyi muri Rayon Sport cyangwa se Rayon Sport gukura abakinnyi muri APR, nibaza ko
uriya ni umuriro wundi bacanye w'ubukeba, ariko ni ubukeba budakebana nk'uko nakomeze mbivuga, nta munabi ntaki. Gusa icyo nzi cyo hari ibyo ntemera jewe biriya byo kuvuga ngo umukinnyi ngo umufana ngo nagende ngo afane ngo indi kipe ngo ku mpamvu z'uko ngo ikipe ngo iri gukina n'iyi, biriya ntabwo mbyemera, kubera ko niba Real Madrid itafana Barcelona ngo nuko yakinnye na Liverpool, niba Liverpool itafana Manchester ngo nuko yakinnye na Paris Saint-Germain, niba Simba itafana Yanga ngo nuko yakinnye na Gor Mahia, ibyo niba Tupu Isamaze itafana Vita Club ngo nuko yahuye na Rubumbashi cyangwa se na Rupopo, nukuvuga ngo twebwe natwe tugomba kwigira ku birenge by'abatubanjirije. Ahubwo natwe nicyo gihe cyo kugira ngo natwe dukomeze umupira wacu bakiye ku bukeba, ni Mukura igire umukeba wayo, niba wenda ari amagaju, iyo derby tuvuge tuti ni derby ikomeye mu majyepfo, nta bintu bya santima ntaki, ubundi nta bukeba bugira santima. Baravuga neza ngo nta mukenyerera mukeba ntabwo wamukenyerera, ntabwo byashoboka. Niyo yagukenyereye burya inshuro nyinshi uramwikeka. Niyo mpamvu rero ntabwo buriya bukeba nge ntabwo mbwemera ko bufatanya embereye. Nibaza ko buriya ni umuriro bacanye, kandi ariko ntabwo ari umuriro mubi, kuko buriya abafana ba APR n'aba Rayon Sport hanze y'ikibuga muri gahunda za leta barabana, mu muganda, kuri mituwere, mu gusora, mu gukora ibindi bikorwa bindi barafatanya. Paul Muvunyi mu by'ukuri hari yakoze akazi gakomeye cyane, kuko urumva ndafatira ku ngoma ye, abamubanjirije bakoze byinshi, ariko kugera kuri no saha Paul Muvunyi hari ikintu yamaze kubaka muri Rayon Sport, kiriya kintu cy'imishahara, kuvuga ngo abakinnyi ntibahembwe, yari virusi rwose yari iramunze ikipe ya Rayon Sport, ariko kugera kuri no saha usanga icyo kintu ntabwo kikigarukaho cyane, ntabwo tucyumva ngo umukinnyi ntiyahembwe. Mbere umukinnyi yashobora kuba yarekaramaga amezi 8, amezi 6, ariko ubu ngubu ujya kumva umukinnyi ahubwo aravuze ati ntabwo ndahembwa ukwezi gutaha. Urumva icyo nacyo ni ikindi gikorwa gikomeye Paul Muvunyi yakoze, akwiye kubishimirwa, ahubwo ndetse akazabyambikirwa ikamba, kuko ikindi kandi wabonye ko nibwo Rayon Sport yatunze imodoka nziza, bajya kodeshaga imodoka rimwe na rimwe bagatinda ku nzira, ariko yakoze ibintu byinshi. Ikindi kandi no kubaka umuco wo kumva ko nta mukinnyi uri munsi ya hejuru ya ekipe, cyangwa se umutoza uri hejuru ya ekipe, kumva ko nyuma y'ubuzima hari ubundi, kumva ko nyuma y'umutoza runaka adahari ubuzima bwa ekipe bukomeza. Icyo ngicyo nacyo ubwacyo cyabaye ikintu gikomeye cyane. Amahirwe mpa Rayon Sport muri CAF Champions League, mbere na mbere buriya irushanwa ribanza guhera mu bakinnyi, ubundi rikabona kugera mu bayobozi n'abafana. Ubundi abakinnyi b'Abanyarwanda nicyo kintu namaze kubona babura, nta patriotisme bagaragaza. Mbere na mbere iyo ugaragaje patriotisme n'ibindi byose biziraho. Wabonye nk'urugero rumwe igihe Jules Ulimwengu atsinda igitego kuri stade Amahoro, bamuhaye amafaranga menshi cyane atari yaramutse no kubona. Niyo mpamvu rero abakinnyi ba Rayon Sport nibo ba mbere burya babishatse rwose bakagira ishyaka, nta n'ikipe n'imwe batatsinda muri Afurika, ndabivuze ishyaka. Hanyuma ishyaka ryabo rigatuma n'abayobozi bakora byinshi, kuko mbere na mbere banza ujye mu kibuga ukina utsinde, numara gutsinda usigara uburanya umuntu icyo ataguhaye, ariko wowe icyo yagusabaga wagikoze. Rayon Sport rero burya ngo aho yonnye ihoramo, nkurikije aho yagarukiye mu mwaka ubanziriza washize, Rayon Sport ahubwo ndetse aho yagarukiye yaharenga. Dufite ikipe nziza,
buriya nakubwira ko mukeba yaradukenyereye adukenyerera atabishaka, yaduhaye abakinnyi beza bakomeye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo sinavuga ngo yarabaduhaye yirangayeho nyine, ubwo natwe nyine dufatiraho, yirangayeho dufatiraho. Nibaza ko kandi noneho biyongeye ku bari kuza, ni umutoza mwiza, uriya mutoza nawe mbona ushobora kuzabikora nubwo ntacyo turamenya, ariko ashobora kuzabikora. Ikindi kandi tukagira komite nziza yubakitse neza itavangirwa. Wabonye ko muri Rayon Sport nta byandi by'amashyamba mbona bikibamo, bose bari gutahiriza umugozi umwe. Umunsi umwe bizakunda rwose, kandi Rayon Sport muri Champions League izagera kure. Kubura niba twatangiye gukanga izina nka Mazembe tukarikanga, ni ukuvuga ngo Mazembe aho izajya ijya hose izajya, aho twahura hose twahura yikandagira, kuko burya ngo yagokanze ntibinturo, ntabwo ibinturo.